ubwo Daisy asohoka nta kintu abwiye mama we ahita afata moto ajya kuri za adresse Fred yari yamwohereje muri message. Yarahageze asanga Fred yicaye wenyine nawe amwicaye iruhande nta muntu uvugisha undi. Daisy yari afite ubwoba, yarimo kwibaza impamvu Fred yamuhamagaye bitunguranye noneho anamubwira kumusanga kwa muganga. Yasanze Fred ari muri mood itari nziza bigaragara, ubwo ni nayo mpamvu yamwiciye iruhande nawe atamuvugisha. Ubwo mu gihe Daisy yari akiri kwibaza icyo gukora nibwo muganga yahise aza afite ibipapuro mu ntoki abihereza Fred, maze Fred arebye ahita avuga cyane ati what? Impossible. Reka nongere mfate umwanya wo kugushimira wowe ukomeje kubana natwe mu nkuru zigiye zitandukanye tubategurira. By'umwihariko kandi ndashimira wowe wamaze gukora subscribe, nanasaba wowe utarayikora kuyikora kugira ngo ibyo tubategura byose bijye bibageraho ku gihe. Ndakwibutsa ko ngewe mukomeje kubana ari Kayitesi Ellen. Daisy yumvise Fred avuze gutyo nawe arikanga, maze bitunguranye ahita yaka Fred ibya bipapuro yari afite mu ntoki nawe arebye ahita yikanga. Byari ibipapuro bya DNA test byerekana ko Fred n'ababyeyi be badahuje habe namba. Byari ikimenyetso cyerekana ko ababanaga na Fred batari ababyeyi be. Ubwo Daisy nawe akimara kubibona yahise agira ubwoba maze atangira kubaza Fred n'ubwoba bwinshi ati Fred wabimenye ute? Ninde wakubwiye gukoresha DNA test? Fred acyumva ibyo Daisy yaramubwiye yahise arakara ati nawe se wari ubizi? Kuva ryari uzi ibi bintu? Uko yavugaga gutyo Daisy yari kumwitegereza nta kintu avuga. Yari afite ubwoba bwinshi yabuze aho ahera. Ubwo Fred yarongeye noneho n'umujinya mwinshi ati Daisy ubu nawe sinakwizera. Ubu nawe sinzi icyo uri cyo kuri njye. Fred yahise amushikuza bya bipapuro ahita yigendera asiga Daisy aho wenyine. Ubwo Daisy yagumye aho ahagaze nk'igiti amarira yizenze mu maso, maze hashize umwanya ahita ataha ariko yababaye cyane. Fred yaragiye maze ajya mu rugo kwa Daisy ahasanga mama Daisy, maze bicara muri salo batangira kuganira. Mama Daisy ati Fred kuje wenyine? Simeruka Daisy yaje kukureba? Fred yahise azamura ibiganza bye yihanagura mu maso ubona ko afite ikibazo, maze mama Daisy arongera ati Fred hari ikihe kibazo? Ahubwo se kutambwira aho Daisy ari? Fred bwira. Fred yarongeye arirotsa ati mama nakoze ikosa rikomeye cyane. Mama Daisy ati ibyo ndabyumva ariko ikibazo nuko ntacyo uri kumbwira. Mbwira uko bimeze nanjye menye uko nagufasha. Ubwo Fred yahise atereka bya bipapuro yari afite ku meza, maze mama Daisy arabifata arebaho. Akibibona nawe yarikanze cyane. Fred yarabibonye ko yikanze ariko ntiyagira icyo abivugaho, ahubwo ahita amubwira ati mama nabimenye, ubu ndabizi ko bari atari ababyeyi banjye. Nubwo biri kungora kubyakira mfite kwiyakira. Birakomeye pe, ubu ndi kwibaza ibibazo byinshi ntafitiye ibisubizo. Mbese nako sinzi mama, for sure I don't know what to do. Ubwo mama Daisy yari ari kumureba kandi amuteze amatwi, ubona ko koko ari kumwumva. Maze nawe nk'umubyeyi ati impamvu yawe irumvikana cyane. N'ibyo bibazo byose uri kwibaza nabyo ndabizi. Nubwo ntafite inkuru imeze nk'iyawe, nzi ko kubaho nta babyeyi bimera. Arongera ati ariko Fred kuri wowe biratandukanye. Ufite umuryango mwiza ugukunda kandi ukwitayeho. Kuba atari amaraso yawe ntacyo bivuze, ahubwo igifite icyo kivuze nuko bahari ku bwawe. Rero Fred ntugire ikibazo. Fred agahinda kari kamwishe ubona ko atarakira ibyo yari amaze kumenya. Ubwo mama Daisy akimara kumubwira ibyo byose yahise yongera kwibuka ko Daisy ataramenya ibye, maze yongera kubaza Fred ati ariko Fred twavuze byinshi ariko ntiwambwiye icyabaye kuri Daisy. Fred arangije ati mama Daisy namubwiye nabi cyane. Ubwo ahita amusubiramo byose uko byagenze n'amagambo yose yabwiye Daisy. Arangije ati ndi kwibaza uko Daisy ameze n'ibyo ari kuntekerezaho byose. Ninataye umutwe, na mbere hose narabikeka kuko atari ababyeyi banjye, ariko kubyiyumvisha byari byarananiye, none byatumye na Daisy abigenderamo. Mama Daisy akimara kubyumva yahise atangara ati Fred kuko wahubutse pe, ntabwo wari ufite kubwira Daisy amagambo nk'ayo. Daisy yanyuze muri byinshi kubera wowe, yarize amarira menshi kubera gutekereza ko utakiri kumwe nawe. Ibyo kuba bari atari ababyeyi bawe byabimenye vuba. Ni nanjye wamubujije kubikubwira kuko iwanyu batigeze bifuza ko wabimenya. Ndakeka ari nacyo kintu yifuza kukubwira, none wabyivumburiye.
ubwo yarangije kuvuga gutyo Freddy yahagurutse arangije abwira mama Daisy ati mama byose nabyumvishe ubu ndakeka nzi aho Daisy ari ngiye kumureba. Freddy yarahagurutse agiye gusohoka ahita ahura na Daisy nawe arimo kwinjira maze Freddy ahita asa nk'uwikanze ati Daisy I'm very sorry sinzi ibyo nari ndi gutekereza numvaga nataye umutwe please umbabarire. Daisy amaso yari yatukuye cyane bigaragara ko yarize maze ahita abwira Freddy ati Freddy ubu ntabwo ndi muri mood ndananiwe cyane ngiye kuryama nibikunda tuzabona n'ejo. Daisy yahise amucaho aca no kuri mama we nta kintu avuze maze ahita ajya mu cyumba cye arafunga. Ubwo kuba ari muri salo Freddy yari agihagaze ku muryango maze mama Daisy araza amukoraho ati Freddy witekereza cyane jya mu rugo nawe uruhuke kandi wirinde gutekereza cyane ubwo iby'ejo muzabipanga. Mukeneye igihe cyo kuganira mwembi. Ubwo Freddy yahise atahana bya bipapuro abisigaho. Mu gitondo Daisy yatinze kubyuka maze aho abyukiye asanga Freddy yamwandikiye message nyinshi zimusaba imbabazi maze amwandikira n'indi message iriho adresse maze munsi yayo yarandika ati niba witeguye kuvugana nanjye uze kuri za adresse saa 5 maze arangije aramushimira. Ubwo Daisy yahise areba ku isaha asanga ni saa 4:10 maze ahita abyuka vuba vuba atangira kwitegura ngo ajye kuri za adresse yari yamuhaye. Hashize umwanya muto Daisy arangiza kwitegura maze ahita asohoka yihuta abanza gusuza mama we ahita agenda. Akihagera asanze Freddy yahageze imbere ye maze aramusoza ahita yicara. Ubwo Daisy azungurutse amaso aho hantu ati wow ahantu ni heza cyane. Freddy aramureba atuje maze nawe ati numva gutari buze. Daisy ati se kubera iki? Ndati nyine numva gukindakariye. Daisy ati ibyo byarangiranye n'ejo. Freddy akomeza kumwitegereza ati shuwa ndati cyane. Nyine ejo nari nababaye cyane ariko ku rundi ruhande nkumva ufite impamvu yumvikana. Gusa ubu don't worry byarangiye rwose ubu nta kibazo. Freddy arangije ati Daisy naguhamagaye hano kugira ngo musabe imbabazi. Bwa mbere mbikeka ni agafoto nabonye ko uruhinja rusa nabi ruri no mu myenda isa nabi. Nkibibona nabanjije kwibaza uwo mwana uwo ari we ariko sinabitindaho. Rero ejo bundi nibwo nabonye ibipapuro byerekana ko mama yari afite ikibazo mu nda y'ibyara nyine muri nyababyeyi. Byerekana ko mama atari kuzigera abyara na rimwe. Ubwo rero nibwo natekereje gukoresha DNA test ntekereje no kuri ka gafoto nari narabonye mbere. None koko ibyo natekerezaga nasanze ari byo. Daisy ati Freddy ibyo byose ntabwo ari ngombwa kubimbwira. Icy'ingenzi ni uko wabayeho. Njye nta kibazo mfite pe. Ibyabaye nijoro byarangiye niba ari n'imbabazi rwose wumva tuje nakubabariye. Freddy ahita yirutse ati hari n'ikindi kintu nshaka kukubwira. Daisy ati nta kibazo rwose mbwira. Freddy aramwitegereza cyane ahita amufata ibiganza ati Daisy wakongera ukambera umukunzi.